ngubu byaroroshye. Ubu waba ugiye kubyara, waba ufite ikindi kibazo gitunguranye, ni indangamuntu gusa bakakuvura. Kwivuza hakoreshejwe ikarita ndangamuntu ni uburyo bushya buri kugenda bumenyerwa kubera uburyo bworoheye buri wese. Abamaze kubukoresha bavuga ko byakuyeho impungenge z'uko bajyaga bakoresha amatike mu kujya guhinduza amakarita y'ubwisungane mu kwivuza mu gihe bari kure y'imiryango yabo. Mbere byari bigoranye cyane kwivuriza kuri mituweli, kuko hari igihe mituweli yabaga iri mu ntara kandi ufite ikintu cyihutirwa cy'ibanze nk'inaha, bikaba ngombwa ko utakivuriza kuri mituweli. Mbere nyine nagiye kubyara mituweli ifitwe n'umuntu wo mu ntara kure, biba ngombwa ko nabwo duhamagara ngo kashe ntiziraterwaho, ije iba ukwezi ko kubyariraho kwageze, kandi nzivuza mu kwa cyenda kandi ndi bubyare mu kwa munani. Nubwo baba batasinyeho kuri mituweli yenda yuko watanze uwo mwaka amafaranga ya mituweli, ariko warishyuye kuri telefone gutya bigaragara, ujya kwa muganga bakakuvura nta kibazo. Irangamuntu ni nayo nziza, kuko hari igihe ikarita yagira gutya ikaba yagwa nko mu mazi, ikaba yakangirika. Mu gihe utayifite, kugira ngo bazajye kugukorera indi ni iyindi process. Ni ukuvuga ngo rero ino sisitemu ni nziza cyane. Ubu buryo bwo kwivuza hakoreshejwe ikarita ndangamuntu kandi bwaziye rumwe n'ubwo kwishyura hakoreshejwe ikoranabuhanga, aho Ikigo cy'Igihugu cy'Ubwiteganyirize cyifashishije ibindi bigo bitanga serivisi z'ikoranabuhanga. Ngo ku bufatanye n'ibi bigo bitanga izi serivisi byatumye hagabanyuka ibibazo byagaragaraga muri iyi gahunda. Alexis Rurisa, ushinzwe ishami rya mituweli muri RSSB, ngo hasigaye ibibazo bike cyane, cyane cyane iby'umwihariko. Abantu batavurwa kandi barishyuye, ese hari ubundi buryo bukoreshwa? Icyo kibazo cyabayeho mu minsi yashize, ariko cyaragabanutse cyane, ku buryo n'ibibazo byari biriho byakemutse ku rugero rwa 98%. Abaturage baba basigaye bari bafite icyo kibazo ni bake cyane, cyo kuvuga ngo barishyuye binyuze mu Irembo ariko ntibagaragara muri sisiteme ya RSSB. Abo bantu ntabwo baburaga serivisi cyane, kubera yuko iyo umuntu atahita agaragara muri serivisi mu ikoranabuhanga rya RSSB, abakozi bacu bahitaga bamushaka mu ikoranabuhanga ry'Irembo. Icyabaga kibaye ni uko ntabwo serivisi yihutaga nk'uko byakabaye, kuko iyo bahise bakubona mu ikoranabuhanga rya RSSB birihuta, ariko iyo bibaye ngombwa yuko barinda kujya kugushaka mu ikoranabuhanga ry'Irembo, urubara akanya gato kiyongeraho. Ariko ibyari byabayeho dufatanyije n'Irembo na RISA byaragabanutse cyane, ku buryo abantu bisigaye ni ibibazo bikeya bifite ibibazo by'umwihariko. Abanyarwanda bagera kuri 69% nibo bamaze kwishyura ubwisungane mu kwivuza bakoresheje ikoranabuhanga. Robert Bashimiki, Flash TV.